ikosa rinini kuri benshi dutuye isi ubu ngubu nuko nguko riteye rikaba kwitiranya abantu nabo bari bo mu by'ukuri dushingiye ubwo ku buryo amaso yacu ababona gusa iryo rikajya kungana yo kwitiranya ikintu n'umumaro wacyo nyirizina nta kintu cyari cyo cyose kimaze mu gihe bitareberwa mu mumaro wacyo nyirizina ngo ni nko gutumwanya ku muntu akaguhombera abantu nabo bakabigishora mu isi y'ubu ngubu ku buryo ushora mu muntu kikaba igihombo mu bindi ukumirwa ibi byose ngo ni imitekerereze yatumye miliyoni nyinshi z'abatuye isi babuzwa amahoro kenshi n'ibintu by'agaciro gato cyane ariko bihenze cyane nanone mu buryo bw'ibiciro n'ubwamamare bw'ababikora bakaza kubiducuruzaho ngo ubuzima nabwo rero ni bugari cyane ku buryo bitatana cyane n'ubwenge buke kubushingira ku gikoresho runaka rika bikosa ryikuba kenshi noneho mu gihe wibwira ko amafaranga ari yazakemura ibibazo by'ubuzima byose nibyo nta n'impaka zikwiye kuri iyo ngingo azakemura byinshi ugura ibintu byinshi kandi byiza n'umutima wawe wifuza koko muri ako kanya uzanibwira kunyuzwe isoko ntirizigera rihagarara ibintu bishya nabyo ntabwo bizigera bireka gusohorwa cyangwa gukorwa ufite amafaranga ibikoresho ukeneye iruhande rwawe uzabyirundaho byinshi yewe unagushe neza abandi bose bakubwire kuri umuntu mwiza banagukunda rwose nyamara benshi muri abo bakubwije ukuri batagushutse ubundi bakakubwiye baterega wowe buriya turanakubaha tukakwikundira cyane ufite ibifaranga byinshi icyo bakunda ni amafaranga yagiye azunguruka mu nzira zitandukanye kugeza menshi ari wowe wageze mu mufuka si wowe nk'umuntu bitayeho n'ayo mafaranga kuko baba bakeneye ayo wabahaho uko yaba angana kose kwirirwa abandi bakugaragiye watse imodoka bakajya mbikuzura aho utarabukiye hose bakwirukaho ntabwo ari ikindi sinakandi gaciro kadasanzwe kari ko kose ubarusha ntabwo ari wowe nkawe nyine nk'umuntu baba birukaho batyo n'amafaranga ku rundi ruhande kandi uba ugomba no kuyabaha nyine kuko nta n'ukundi wabigenza nawe none se kutazatunga amafaranga menshi ngo ushobore no kwikorera ibyo ukeneye byose wenyine cyangwa ngo ibyo waba ukoramo byose byinjiza ayo mafaranga aba ari nawe ubyirambikiraho amaboko byose abiri yawe yonyine ukaba nta n'uwo uzakoresha ku buntu igihe cyose wabigenza ute kundi kutari ukuyabaha niyo waba unabizi neza ko ari uko nguko bagufata kuko nta n'aho nabo uzabacikira bazaguhora iruhande n'ubundi hafi aho ngaho ariko atari nawe baje gushakisha gutyo kuko mu by'ukuri ari amafaranga bashakisha hari abakire rero na ba bose ngo bigira nka slave owners bakaba bakoresha wagira ngo abakozi babo n'abacakara babo aba bagahora muri nakwirukana wangegera we n'ibindi baba bishuka cyane benshi mu bakoresha nk'abo ngo abakuri iruhande bose niyo baba abakozi bawe rwose uzabareba iyo bagize ahandi bayabona menshi cyangwa atarimo imitongero n'intonganya zawe zidashira aho niho berekeza wanareba nabi nta n'ureba ko wigeze kumuhemba bakagenda bagutuka batisigarana n'amafaranga yawe jyana wagira ngo niwe banki nkuru y'igihugu wanjije ikizewe cyangwa si bandi wibwira ute ko nta handi amafaranga yaboneka hatari kuri wowe ibyo bikanahoraho kandi ikaba impamvu ufashe n'urugero rwiza mu kinyarwanda abanyarwanda ngo tubura ba data tutabura ba databuja akazi kabura amafaranga yabura bikaba uko nguko n'ubundi ntabwo ushobora kugira means of production ngo ube ufite igishoro hari n'ibyo ukora bigurika cyangwa bigurishwa ngo icyarimwe nagira abantu nka property nabo bamere nka bimwe mu byo utunze kereka nyine uri slave owner ufite abacakara uretse ko igihe nacyo kigira bakigumura bakigenga urwo mu buryo kamere ruhora rurugamba ku bantu kwibagirwa icyo nabwo rero bikaba impamvu ishingiro ngo usanga abakozi banahindura akazi rega bya hato na hato ejo wakoraga hakaba akora hariya handi hose isano buriya agirana n'abakoresha ikaba amafaranga yahava utitaye ku myaka mwakoranye ibyaho bikaba bireba ba nyirabyo byashaka bikajya mu nyenga umushahara wamuhaye icyo gihe wari depense ni depense mu buryo bw'ubucuruzi cyangwa business yawe nk'uko waguraga umuriro w'amashanyarazi nk'uko wishyuraga lisansi y'ibinyabiziga ndetse n'ibindi ubwo umwanya we muri ako kazi n'ubundi wigeze ubu wuhe mu gihe yari nka lisansi n'amafaranga y'ubukode bw'inzu aho rero ni hahandi niba waranahoze uri bose yashaka yari n'umukozi wawe urebye nabi na nimero yawe ya telefone yawe wawe undi wari umukozi wawe akaba nta niyakigera yarakujugunye nawe uri aho ngaho ngo uri bose abantu baba banshakisha banampamagara buri kanya nyamara uwo nguwo icyari kibahuje niba cyari umushahara none nawe ko yawubonye ahandi icyo gihe nawe ugasigarana miliyoni zawe izo ariko nta n'icyo ziba zikimubwiye ntabwo ari wowe n'ubundi ugena ingengo y'imari cyangwa ngo amafaranga yawe aba ari yagena ibiciro ku masoko buri wese ni ijana rye iryawe rikaba iryawe nyine nawe rye rikaba irye nta kintu na kimwe miliyoni yawe ntafite aho mpuriye ndayivuze na gito imbere y'ibihumbi bitanu byanjye bizinze neza mu ikofi nitwaje ntacyo none ubwo cya cyubahiro igitinyiro n'ibindi wahoze wibwira ko wari umukozi wawe ugufiteho uzabibona hehe ko nureba nabi nta n'aho muzongera guhurira uburyo mwahura gukanezezwa no kumwumva kwita amazina y'ibyubahiro si uzongera kubyumva
amagambo se rimwe na rimwe yakwirizaga hakubwira rwose ko arara majoro ngo wunguke ko akunda akazi kawe ibyo uzongera kubivana hehe kuri we kuko akazi nako ari keza kandi buri gihe gahora ari gake uzazana undi nawe ukeneye amafaranga yitware nk'uwa mbere umuheho make kuri za miliyoni zawe mu gihe runaka gutyo gutyo ariko nyine nawe ushyira ubimenye ko amafaranga yawe atari ya guha icyo cyubahiro n'agaciro nyako mu bandi ngo kuko utarebye neza nyine wibwira ko ari wowe ibyo byose babigomba kandi atari byo ari amafaranga ahubwo babigomba akaba amafaranga muri rusange bitari ngombwa ko aba yawe kuko nabwo bitashoboka kuyatunga wenyine uwo ngo akaba ari nako yitwara ku bandi bayafite nyine nawe ukajyaho ngo barambona bagahabuka bagakora cyane kandi baranyubaha iyo mvuze barakangarana banduka ngaranya ngo kukuri bose reka ntabwo ari byo nabo baba bifitiye impungengerega n'ubwoba bw'uko wabahombye bakaba babura imishahara yabo cyangwa ya mafaranga uba wabahembye wanabahenze cyane bakwinjirisha amamiliyoni menshi warangiza ugafata ubuceri bubirubaho ukabaraza rwantambi wibwira ko nabyo baba batabizi oya abakozi bawe nabyo baba babizi barabara benshi baba bazi neza nayo bakoreye kuko nibo bayakorera ayo wabitse uko angana yose baba bayazi n'igihe cyose wanga kubahemba rimwe nayishorera mu bindi aribo bayakoreye yose ngo nayawe ubundi aba yawe yose gututarakuramo ayo bakoreye ngo yabahe ubwo bukaba busambo n'amahugu kubakoresha benshi bitwaza ko nakazi kabuze ntiwakwibwira ko ibyo byose rero abakozi baba batabizi nabo bagakorana nawe ku mpamvu ebyiri harimo kubura amerekezo no kubanza kumenyera gusa ngo babone ubunararibonye buhagije nabo bigira handi ugahorana n'abakozi bashya nawe bahora bameze nk'abitoza akazi b'umusaruro uciriritse ayo ubonye ugatwarayo ubwo akaba hagije nyine kuko udashaka kugira uhemba n'ubukungu bwa bundi bw'ibanze bwo kuba ufite urusambu runini cyane rwera imifuko itatu y'ibigori wasigarana umwe mu rugo abana bakarya ibiruka yishora ukabona amafaranga ubwo ukabura kungahaye kakahava ubwo ukaba ukeneye abajana bagaragu kandi wari kuhakura imifuka ibihumbageza ariko kuko ubusambo ubugugu n'ubujiji rimwe na rimwe bitatuma ugura ifumbire ngo nifashishe ikoranabuhanga rigezweho mu buhinzi uhinge kijyambere ushore ubwo ukidundana nyine imifuka yawe itatu y'ibigori maze kuko iruhande rwawe hari abateza n'umwe ubwo ukaba warakize uri umuherwe ku rundi ruhande niba uri n'umukire ngo nawe ntuzigere wibagirwa ko habaho icyitwa cash nexus ni nayo kenshi imibanire yonyine hagati y'abafatanyabikorwa kimwe nawe bose n'abakozi bawe ntabwo kenshi uba ufite uburenganzira na buke buryo bwo kugira uwo ubwira ngo urarushye ngo ntabwo wowe ujya witaba telefone ngo uri bose ngo uri umukire uranamukoresha mu gihe ubizi neza ko hari icyo muhuriyeho mu kazi ngo kuko nyine uri umukoresha cyangwa se umuyobozi we mu gihe uzi neza ko nta buse nta n'indi mikino cyangwa imibanire yihariye agirana nawe muvugana akazi gusa nkuko nawe nk'umukozi n'ubundi ibyo ngibyo n'abatabikora niko nawe udakwiye kubikora ngo nakwishyuza ishyano rigwe kandi nawe ritagwe uyu musaba ibisobanuro mu kazi kawe ubugomba no gusobanukirwa neza niyo cash nexus ntabwo uvanyeho n'iby'akazi umukozi ubukwiye kumufata nk'umwana wawe cyangwa umwashakanye na mwene wanyu wundi muba musanzwe mufite n'ibindi muhuriyeho mu buzima bwa buri munsi n'ubwombo n'ubu muri business nyinshi n'akazi henshi biteye nk'ibisanzwe usangamo abafitanye amasano bakikorera abo ngabo kaba ari akazi kabo nyine na business n'ibigo byabo byigenga baba ari private citizens ibyabo biba bibareba n'uburenganzira bwabo bakena n'ibyabo leta icyo gihe yabashyira muri VUP banakira nabwo benshi ibyo ngibyo n'ibyabo nta wundi biba bireba iyo barangije gusora ikibazo ntaho gisigara cash nexus imibanire ishingiye ku noti amafaranga nta kindi ukeneye amafaranga nawe bose arayafite afite akazi ataza kwikorera rimwe na rimwe binashoboka ahubwo ko atazi n'uko gakorwa ku ngako nawe ku rundi ruhande urabizi kubikora ariko nta mafaranga nta n'igishoro ugira uramukorera rero hagati aho icyita rusange ni ikihe kibahuje kwikubitira n'amafaranga nta kindi mwamenyerana hagira ibindi biziramo ibyo ngibyo bikabaho byakwirindwa n'ubundi ubwo mugakomereza kuri kwa guhuzwa n'amafaranga rero kuko abantu niyo wabo bakoresha atari wowe wenyine ufite amafaranga n'ubundi icyarimwe rero niyo baba bagikorana nawe hari cash nexus baba bafitanye n'abandi ntushobora kubisoko rukumbi na rimwe y'amafaranga wenyine ayo waba ufite nuko yabangana kose icyo cyubahiro rero nabwo kenshi twibeshya ko amafaranga guha mu bandi kiba atari cyo ba bose n'abakoresha benshi icyo ngicyo bakibeshyaho cyane kuba hari bamwe uhembura mutsumenye ibyo bakuvugaho ku ruhande wakwiciraho ukipfura imbisatsi ahubwo namenye akajegajega ijanisha rinini cyane cyane mu bigo byigenga ry'abukoresha baba bakuvumira kugahera bakwita amazina ngo rwa rusambu ry'abandi wanareba n'abahubwo akaba ari wowe bita yangegera mu gihe ahubwo nawe ubibita uvuga ko ari bongegera kuko bahemba ukabita n'abatindi kuko bakifite kuri bakaba ari wowe mutindi kuko ujobora buri kantu utabahemba uko bikwiye ubahenda ndetse n'ibindi bo abatindi bakifite nawe umutindi w'indangagaciro n'imyitwarire bigayitse batifuza no kugira niyo baba mu mwanya wawe ubwo ukennye bibi ninde hagati yabo bombi
icyubahiro igikundiro n'umwanya mu bandi uko abantu bagufata cyangwa bakwiyumvamo umwanya wa nyawe n'ibindi byinshi cyane by'agaciro karenze kuri byo wagura n'amafaranga tutarondora nko kuba niyo wagira amafaranga y'isi yose ariko bitakubuza n'ubundi kurwara abandi ari bazima akaba ari wowe uhora umerewe nabi wifuza kuba mu kimbo cy'abatana yafite nabo nta n'uwifuza kumera ahubwo nkawe kugira amafaranga menshi ntabwo byakubuza na rimwe gushenga ku mutima ngo nureba n'abahubwo niyahura ubuzima bukubihire byo kurura kabisa kandi ruhande rwawe wabuye rusha byigaramiye banidagadura cyane bishimiye uko bariho bina bakenshi cyane ahubwo ibyo ngibyo ukayagira koko ariko ibitotsi no kuruhuka kimwe no gutuza ibyo wowe bikaba bitagukundira uhora ndumunabi no kujagarara wiruka hirya hino bitabi byo ukaryana ubusambi byo ushobora kugura amafaranga byose ukirirwa unywa amavuta ngurarya ukarenga ku biribwa karemano ngo biri ku isoko riciriritse utaparikaho ikimodokari cyawe cyiza kinini gihenze ukerekeza muri za supermarkets kugura inyama zuzuye uburozi bw'ibinyabutabire byatumye ziba zimaze imyaka aho zigura zitabuze ukabyirohamo n'urubyaro ukabagaburira nkawe maze indwara z'umubyibuho ukabije n'iz'umutima ari akarandi wawe kuba kwa muganga rimwe muri business za buri munsi uhugiraho n'ubundi ngubwo ukaba urumbukira utandukanye na rubanda rudahahira muri za supermarkets ibiribwa byo mu mikebe n'isuku nk'iyo muri laboratoire ubukize nabi kandi ufite n'amafaranga menshi pe ingero zaba nyinshi